Se mumeze neza murabimenyereye tubatuje kubagezaho amakuru atandukanye avugwa mu mikino birumvikana ubwo dutsimira abagenzi bacu mwabanye mu makuru y'imyidagaduro nizere ko babaryohereje imiziki kikira kitu twizera ko mumeze neza aho muherere ntimukure kurekara zanyu twebwe twaje mu makuru y'imikino kandi amakuru tuba twabateguriye amakuru ateguranywe ubuhanga kandi amakuru abagezweho iyo bakubwiye amakuru ni ikintu kiba kiri niyu ikintu gishya ikintu gishya muri sport rero wowe ntuve kuri ekra yawe ntuve ku Izuba TV ndetse n'abadukurikiye kuri Izuba Radio TV mukoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga kuri YouTube channel yacu twizera ko muza kudukurikira muri benshi twinjiye hano kuri aya meza ndi Irisiye Kamanzi ntabwo ndi ngenyine ndi kumwe na mugenzi wanjye muramumenyereye ko noneho ndabona ufite courage uyu munsi udasanzwe umunsi wo kwa kane kwa kane itariki ya 14 amaye itariki ya 14 ni umunsi ni wa kane umunsi w'inyota ubundi ni jendredi bawita jendredi ubundi umunsi w'inyota ni jendredi ubwo ngo ni ubundi Thursday ni umunsi w'inyota twizera ko rero abadukurikiye mudafite inyota wenda muri kugotomera kamwe nkuko uyu munsi wa kane Anastase yaramaze kubivuga ati ni jendredi ariko ngiye urabona ko nayaciye umuzizi amazi nayaciye umuzizi rwose twizera ko rero tugiye kubana isaha n'igice yose kandi mumeze neza mutuje abari rubavu ku majengo twizere ko mumeze neza he muntu witwa Moses yarimo ambwira yuko mikoro yanjye ngo yarifunze Eba, bari bakugira icyamba. Yewe ndabandira icyamba. Kubera ko ari nge wayihaye. Ari baze ubundi mikoro ubundi kera tugitangira kuri radio. Niho umutekinisiye washoboraga kuvuga n'isaha yose utiyumva. Noro zakumenya terime ngo yo kugishya. Kugishyanga. Nari nzi yuko mikoro yanjye ifunguye ariko nayifashe ndayambara. Nayifunguye. Kosa ni ryanjye rwose. Ariko arakoze cyane Hope na Moses. Bahise babibona rwose bakavuga bati kuko urumva njyeho n'icano ntabwo mba mbizi woye urumva rega umutekinisiye reka nkubwire wagira ngo Hope adahari se cyangwa Moyize cyangwa Sudi n'abandi bose hari ubwo twabwira abanyarwanda batwumva ya biragoye biba bigoye cyane ariko nyine uyu munsi nibyo nakubwiraga meze neza n'umunsi mwiza wo kuwa kane ni kuwa kane itariki ya 14 ubu hari igihe bizagera ari 2024 umwaka utaha ni ku munsi wa 14 ukwezi kwa 9 ukwezi kwa 9 ubu tugiye no kubara ibyumweru bisigaye bizagera ari 2024 bice cyane bisigaye twasanga ari ibyumweru bigiye oya byo umwaka wagiye re hasigaye ibyumweru 12 ho hasigaye ibyumweru 16 nibyo bisigaye kugira ngo ubibaze utu ari cyo umwaka ugizwe n'ibyumweru binga umwaka ugizwe n'ibyumweru 54 54 ubwo ibyumweru 41 birihiritse hasigaye ibyumweru 16 ku cyumweru mbona kirangira vuba bikaba ari bike ibyo ibyumweru 16 oya ntabwo ari bike uyu munsi kwezi kwa 9 gusigaje ibyumweru 16 kugira ngo oya nakwa iminsi 16 ubwo ni muri make n'ibyumweru oya kwa 9 se kugira iminsi ingahe oya uretse 31 33 urumva ni iminsi 16 isigaye none se kwa kwezi kwa 10 kwa 9 kwa 10 na kwa 9 iminsi yo kwezi nitwayibararaga gutya kera twiga primaire gutya urumva kugira ngo tsubire ga iminsi 16 kwezi kwa 10 kugira ibyo mwe nine njye ni byo mwe rwingahe bita ubwo ni 6 kwezi kwa 11 kwa 9 uzi ko gufite iminsi 30 kwa 9 September iminsi 33 na ogutoba ni ifite 30 ogutoba ifite 30 ye novembre urumva ahubwo ni byumweru na ndi kuvuga ngo 16 none se novembre ifite inga novembre igomba kugira iminsi 30 for sure yes novembre nyine igira iminsi 30 kuko reka nkubwire azikoze nyine iminsi 30 hari ukwezi kwa kane sibyo Niko novembre ifite 30 jours. Hari ukwezi kwa kane. Nibyo ni. Ukwezi kwa gatandatu. Buri uzi ko najya ngira ngo novembre na décembre zose zigira 30. Kumbi ahubwo octobre ni gira 30 ye. 30 ye. Na décembre 30 ye. Noneho kwa 11/13. Hanyuma janvier ikagira 30 ye. Ariko reka tujye dushyira no mu Kinyarwanda abantu bose ko bumva mesi. Mars ikagira 30 ye, ubu ni kwa gatatu. Mais ariko kwa gatanu ni 31. Hanyuma kwa karindwi 31.
ukamunane tatu nemi. Nukufuga ngo amezi tujira mchinyarwanda agira iminsi mirongo itatu ashobora kuba atarenze ane. Kuko nukwezi kwa kane, nukwezi kwa gatandatu, nukwezi kwa chenda, nukwezi kwa chumi na kumi. Na amezi ane gusa. Hakikubitamo kwa kabiri kugira 28 cyangwa se 29. Ariko nanone abantu kwibaza bati se niba ukwezi kugira ibyumweru 4 urankosoye kabisa. Abantu bakavuga ati niba ukwezi kugira ibyumweru 4 urankosoye muvandimwe. Kandi nanone ngo icyumweru kikaba kigizwa n'iminsi 7 ngo wabaza yuko ngo ukwezi kugira iminsi 31 cyangwa 33 bikura. Ahubwo urabaza kwa kabiri ngo niko bigwamo neza. Ariko nako kurenzaho umunsi. None se ukwezi kugira ngo ukwezi kugira iminsi 28 biba byagenze bite? Kugira ngo ukwezi kugira iminsi 28 cyangwa se 29. Tugiye mu mibare. Tugiye mu mibare. Kirimo tuno tuno. Naye ngukizemo ikibazo n'ugisubiza ubwo zagusengera n'imembwa zazise. Ukwezi kwa kabiri reka kugira iminsi 28 mu gihe umwaka wabaye ari giharo. Noneho iminsi 29 mu gihe umwaka atari giharo. Kandi ukuvuga ngo 28 atari yo gyarwe n'ubundi. Hoye. Tones. None se ukwezi kwa kabiri ku mwaka kwagize iminsi 28. Ntabwo byibo. 28. Kuko uyu mwaka wabaye igiharo. Eh, nuko uvuga ngo ukwezi kwa kabiri ku mwaka. Cyangwa se kugira reka no kurebera neza kuri kalendari naza no kubeshya abantu. Ukwezi kwa kabiri ku mwaka utaha kuzagira iminsi 28 niba ndimo nibuka neza. Eh. Mbarebere kuri kare 29 plutôt. Ah, ukwezi kwa 2024 giravuba ukwezi kwa kabiri kuzagira iminsi 29 kubera ko umwaka tuzaba twinjemo n'umwaka utari giharo n'umwaka ugabanyikana kabiri nyaka mugihe rero umwaka utagabanyikana kabiri nagira ngo nkumve nanjye pe nyaka n'igiharo ibyo byo narimbe ayo matariki ayo 29 oyibyo byo nazibuka ayo byo umuntu agenda byibagirwa. Urumva rero ko kare nuko rero nabagoroshe. Ubwo rero abantu mwese mwa mutazi amatariki ya mezi. Uhereye kuri Mutarama Gashyantare werwe Gicurazi Kamena ukazamura. Urubika kera twiga amezi mu Kinyarwanda. Ngo dore amezi y'Ikinyarwanda. Nkubwira amezi mu Kinyarwanda yose. Tekeraho byihariye. Yose uko ari 10. Nako wayarondora muvandi. Ubwo se wale. Have you have you? Kandi ndasubira mu ishuri. So, abadukurikira rero mwese twizere ko mumeze neza cyane. Twaje n'amakuru y'imikino menshi tugiye guhera mu ikipe ya Rayon Sport kugira ngo mu ikipe ya Rayon Sport harimo amakuru muri iyi minsi kuko hashyizweho amatariki naho imikino ibiri ya Rayon Sport izabera hasigaye igisubizo cya CAF gusa. Ubundi turaza kubigarukaho ngira ngo umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport Uwayezu Jean Fidèle dufite na interview ye rwose muraza kuyumva muri kino kiganiro ubwo abakunzi ba Rayon Sport kandi n'abanyarwanda amatariki ari official. Eh? Amatariki umukino n'abanyarwanda. Amatariki ariko nyine na official ariko CAF yo ntabwo irabiha umugisha. Na official hagati y'impande zombi. Rayon Sport Al-Hilal Benghazi. Uzi impamvu byagenze gutya ariko se uko turaba turangije ikiganiro. Turaba tukirangije. Ariko diva tuzamure n'amashusho ya Rayon Sport tutazaya tuvuga Rayon Sport. Abagaragara. Yeah, abakozi bagikundira bakaye rwose yakoraga imyitozo. Hariya ni imyitozo ya Rayon Sport yazindukiyemo. Se yazindukiyemo. Bayikoze mu mugoro batambutse. Ariko ni ugukora imyitozo nyine kugira ngo bakomeze bimenyereze n'ubundi nta mukino kibaye. Twabibabwiye ejo ko kubera insanganya y'umuyaga wiswe Daniel waje hariya muri Libya ugahitana abasaga 5000 barengaho gato Libya na Maroc. So rero ngira ngo dukomeze no kubihanganisha hashyizweho rero amatariki turaza kubigarukaho nyuma turava muri Rayon Sport twerekeze mu Mavubi y'abagore yiteguragana azabanza guhura n'igihugu cy'u Burundi equipe nationale y'u Burundi. Urumva hanyuma turava mu Mavubi y'abagore twerekeze muri basketball kugeza ubu ikipe y'igihugu y'abagore yazamutse imyanya 17 ku rutonde rwa FIBA. FIBA ni impuzamashyirahamwe y'umukino w'intoki wa basketball ku isi. Urumva turaza kubigarukaho rero hanyuma ikipe ya APR FC nako nanjye ngo APR FC APR Women Basketball Club yatsinze Lege Women Basketball Club ikoze imitwe y'intoki ku gikombe cya shampiyona nabyo turaza kubigarukaho hanyuma hanze y'u Rwanda turagaruka ku makuru amwe n'amwe aho hari abakinnyi bagiye bavunikira mu makipe y'ibihugu dore ko bari mu marushanwa bafatanira igikombe cy'Uburayi kujya kubona itike yo kujya mu gikombe cy'Uburayi. Aha turagaruka nko ku musore Bukayo Saka w'ikipe ya Arsenal
kugeza ubu umutoza Michel Arteta afite ubwoba ko atazagaragara mu mukino uzamuhuza n'ikipe ya Everton mu mukino uteganyijwe ku cyumweru muri iyi weekend. Yari afite ubwoba ko Bukayo Saka wenda imvune yagiriye mu mukino wabahuzaga n'ikipe ya Scotland ishobora kuzaba grave ugasanga Bukayo Saka ntagaragaye muri uwo mukino. Nibyo tuza kuganiraho ariko turaza no gusangira ibitekerezo n'abadukurikiye ndetse turasoma n'ubutumwa kuri WhatsApp bakunze kutwandikira rwose dushimira abakunze kudukurikira muri Sun Sport gira ngo ni iby'agaciro burya na stars tuza tukavuga ni iby'agaciro kandi twarangiza tukagenda kwezi kugashira umukoresha akaduhemba urumva ntabwo biba ari byiza nta musaruro tuba dutanze tuzajya tubahemba amakuru tuba cyane. So rero gira ngo n'icyo gishoboka kuko tugiye kuvuga ngo twaba igihembo kijyanye n'amafaranga ntabwo wabona ibyo bahenze ejo ni kuwa gatanu ejo ni Friday urabategurira iki siku ya fura ni siku ya ijuma ariko nyine ni siku ya Frank aba irumva nyine kwa gatanu hari ukuntu twabamenyereje akantu nyine muri sport ubonanye ndagutunguye ejo rero ejo turabagezaho abakinnyi batanu bambere b'abanyafurika babaye mu bihe byose ruga ngo babaye indashyikirwa mu bihe byose mushobora gusanga ubwo yatuvuze mu bihe byose se n'ubu ni bihe byose cyane mu bihe byashize mu bihe byose kandi ngo rahe kampani boys enda yivu ya bari boys rero turaza kuza ejo kwa gatanu ubwo muri abo bakinnyi muri abo bakinnyi habura ntuza uriya Yvette Bire Drogba yaburamo ntabwo mbizi reka nze nzarebe ntabwo mbizi nzakujajinga ariko George Weah ntabwo yabura ntabwo mbizi perezida wa Liberia ntabwo mbizi nawe ni bari uwo bita JJ Okocha se we yabura ndabizi se kamwe so ubwo turabanyoteje ku munsi w'ejo rero nzacyumve nyine natwe urumva rega buriya agashya tuba tubanye hari icyo bita ngo kunopfesha kunopfesha uvuze bigeze bakunopfesha kera ukiri umwana wabyihoreza ndabyibuka kera nkiga muri primaire nanjye ishuri niga hano mu Gatenga hano kwa Karirosi wize kwa Karirosi se wuzi mu Gatenga hano iruhande rw'umurenge wa Gatenga niga matangira primaire 2004 ufite sentire yiheze hariya bayita sentire cyangwa ufite marose oya ntabwo nigeze menyera gukinira mikino agira ngo rimwe nzakwembite duhurire nagira ngo rimwe nzakwembite duhurire muri koridoro ndebe ko hari akantu kibuka ushobora kunjido shotokan urayize se gusa uvuze ibyo bihita nibuka abakinnyi umwe bari mu mupira w'amaguru ko nibuka nka Ndayishimiye Antoine Dominique uyu ukinira polisi uyu musore njyewe muzi hano kwa Kariro sitoza cyane ndetse na Uwambajimana rero Kawunga ndamuzi uyu muzamu wa PFC Shimwe Pierre mbaza ari abana batoya twirirwa muri karitsiye kimwe na njyewe uzamukuru we uyu rihungu njyewe uzabonabonaga Kimisagara se Kizirungu Iberibebe buriya ni wabo ndahazi buriya famiye y'iwabo yose namba afite ubarere yateraga kufura ariko nyine ndabyibuka tukiga yakubitaga icyo bita kufura urabona hano mu Gatenga agikinira Kiyovu Sports hari ikigo bise ngo ni icyo hepfo ni cyaruguru icyo hepfo ni kimwe kiri ku murenge icyaruguru ni kimwe uzamuka kuri zinya Kicukiro Centre abantu bose se barahaze keretse ngiye uhazi wenda ariko hari n'abadukurikiye bashobora kuba bahaze so ngaya nyibuka ko icyo gihe habaga ari ku munsi w'amanota twafashe amanota twiye baduhaga twebwe izi biroti z'umuhondo cyabaga ari igipapuro gikomeye ni ukuvuga ngo ino bita bahita ngo ikira papier bristol yabaga ikoze muri papier bristol buriya gikomeye rwose iba cyita buriya bino bipapuro bikomeye ni papier bristol bafataga bakanyuza mu mashini bakayikata none bakayinyuza muri print igasohora amanota y'abanyeshuri ndabyibuka ko wabaga ari umunsi w'amanota nk'umuntu urabizi ku munsi w'amanota abantu benshi baryaga ibidiya icyo gihe ibidiya byabaga bigezweho na zino barafu bashyiraga mu masashi bakazikongesha ari iby'umweru ndetse n'ibitukura umuntu akajya kukigura akakubwira ngo ntabwo ndi bugweho kuko ku mubare wari wagenwe uyu munsi we ntabwo uriho icyo gihe umuntu yabaga akunomvesheje ariko nanone ikintu ntazibagirwa mu myigire yanjye ntabwo nzibagirwa umunsi mara inanira inanira mwarimu aravuga ngo uri gupfukamye urasohoka nimugoroba ari uko utashye
niriwe mfukamye uwo munsi ndasenga n'Imana nyagasani ndakwinginze mfasha menye Imana ubwiza ukuri ko mwarimwe yarankaniye umunsi wakurikiyeho yatunguwe no kumva maranza nzivuga yari yarananiye ni ya 12 ariko izindi zose atungurwa nuko na stars nazimenye byari byanchanze uwo munsi ntabwo nzagukagirwa kama biri mu bintu byatumye mvuga ni secondaire kanjye kwiga imibare pe kuko nabyirutse nicyo kintu tazibagirwa mu nicyo kintu ntazibagirwa mu bihe byanjye umwarimu anyigisha ibindi byose ni zero kuri nge mbifata nka zero kuko byibura yatumye mfunguka atuma nyirikira primaire ni hariya wayirangirije se yego niho nayisoreje kugira umusirimu niho nayisoreje rwose buriya nubwo benshi bavuga ngo benshi bavugaga ngo Kigali nawe umunyamugi umugi wari waragwanjemo batari nahangaha twe twari dutuye hano murambi ya Kicukiro eh igikondo nkajya manuka rwose hano murambi ya Kicukiro nkikoza hano gutya mu gatenga reba runo se ndivuga se narangwamamaje oya kwa gitwaza kwa gitwaza ni kure reba uruganda rwa plastique hano kwa Mirongo eh ya nta kibazo ngo niyo nzira nanyuragamo nkajya ku ishuri nkafata amasomo akarangira habagore n'ikintu cyo kuvuga ngo ni inshuti za Yesu zabaga kwa Karirose urabyibuka bategaga ikintu cyitwa porici wabaga utari mu bitabo wanditsemo ngo ni inshuti ya Yesu twajyaga kuzenguruka kuri Shiringitoni kuri Shiringitoni abantu barahabona harimo ikintu kimeze nk'ikibizi gikuramo ibizi cyo kintu twacagamo abantu kugira ngo tujye kwinywara gakoma Anastasi biba ari sawa ariko ibyiza kwatura ikiza buryo biba byiza kurusha kwatura ikibi ikibi wacyatura ugiye mu rusengero ugiye kwihana ibyaha cyangwa se nka kwa kundi wenda uvuga uti mpiza umuhigo ngiye wenda muri uyu mwaka nari narahize ko nzagura kamodoka n'urugero urumva ku buryo nanjye nzajya ngenda mu kamodoka ntazongera gutega cyangwa se no kwa karifuti wabigeraho ukajya gushima Imana muri eglise nawe rero waravuga uti nimva kuri iyi porici kwenda ari giye kizagera naba nakwinjira samu we yankigurira ka brujete haryo nkwiki nkwiki njyewe se mwa kaji kamango niko kantu cabuye yemwe amata ya top milk niyo sigaye kamango ara kariko none wari usasa mpise nibwo kuna abantu twajyaga tujya gushaka inkwi zo gucana mu ishyamba ryitwa ahantu bitaga ngo ni muri nini muri nini wabaga uzamutse gutya reba reba uzamutse Nyanza hariya ku rwibutso mbere bahitaga ngo ni Nyanza ku misaraba ariko ntabwo hakitwa Nyanza ku misaraba mu izina rya Yesu amateka yarahindutse ariko urumva aho hantu twajyaga tujya kuhashaka inkwi noneho hari imodoka zazanaga ibisheke zibizana i Kigali zivuye mu Bugesera zarivaraga buriya ni kuri hano hano kuri Nyabarongo aho bita kuri Nyabarongo ku Kagera zikanyura kino bino bisheke bya Madivani igahanga bino bisheke bya Madivani zikanyura igahanga ari bishake byitwaga bya kabingo byaryohaga kubi cyane umva ngo usetse se hari umukire urabona kwa kundi imvura igwa imvura igwa ikarengera imyaka none urumva imyaka yararengewe umukire yarafite n'umukire afite amafaranga ntabwo muvugiye kuri televiziyo urumva ariko site byabayeho none imvura iragwa amazi kwa kundi arengera imyaka imyaka yose irarengerwa hegitari zirenga ijana arangije baramuhamagara ati boss ngwino urebe ibyabaye yatsa imodoka araza arareba ati yegegegege ati buriya muzi ko aho mutinda yanitse ritava harya niko bivuga niko bavuga ngo mutinda yanitse ntiriva aho mutinda yanitse izuba ntiriva ibaze n'umukire aravuga ngo aho mutinda yanitse ntiriva kandi nawe yishyize mu batindi mu shere ni umuntu wabivuze uvuga ko nako nibutse kugira ngo nibura tu nibura mugorore imbavu ariko kama rero mpere mugorora imbavu abantu mu by'ukuri ni abantu mwe buri muntu wese ahari ajya afata umwanya ashimira Imana ashimira Imana aho yamukuye ashimira Imana ahantu yamukuye nimugoroba hari umuntu wambwiye ijambo arambwira ati Anastase reka nkubwire ijambo ati umuntu nakubwira ko agukunda ujye umwumva kandi wumve n'icyo ashatse kukubwira atariko ibyo ntukabitindeho by'uko agukunda ahubwo muhe igihe
kimukwezi cyangwa amezi abiri urebe ibikorwa akora urebe niba koko bijyanye na rya jambo yakubwiye ati hanyuma ubone gufata umuntu mwemerere ko yakwinjira mu buzima bwawe cyangwa se wenda mu ntekerezo zawe ugahuza ubumwe ariko mwabantu umuntu wese aho uvukagera ntabwo tuzi ibyo imana yagukoreye sibyo ni ubuhamya bwawe cyangwa se ni ishusho yawe ubonye imana ugira uko guhura mukaganira ariko niba uzi ko uyu munsi wa none ahantu uri ibyo urimo tangira utekereza yuko biri limite hari umugabo ugeze kuduhereza icyigisho nanagiye mu masengesho yo gusaba intara y'iburasirazuba icyo gihe banyohereje mu kazi ko nkuru nziza edita yanyoheje mu kazi bari bagiye byari yabyabereye Nyagatare cyangwa nongeye navugane ndibuka ko nagiye niciraguraho ngenda namuhamagane se edita ngiye ko ntari umurokore ibi bintu nkambona ari iby'abarokore ndamenye nkuru nyikora gute uzi ko yambwiye hari umuvandimwe umpaye ka message urumva ko ndamwenyuye nyine wamubonye ariko nanjye zutabara gukamana uzakabona kuri weekend ariko mana uwiteka hafi icyubahiro uwiteka mana mana ushimwe uhabwa icyubahiro buriya anasta ngewe kuba nkorana nawe kuri televiziyo urumva Jean byose nagutanze mu mwuga urabizi natanze mu kazi ndi umusini imyaka umaze ni myinshi ndi umusini ya sinafungura udushumi twa twimureta oya badufungura ndi nadufungura so ariko buriya kuba dukorana mbona numva nishimye kubera ko buriya ukorana n'umuntu wiyumvamo buriya umuyobozi wacu hano kuri radio na televiziyo niwe ubitubwira ariko mujye umuntu mwiyumvanamo wumve ko n'ubumbonye mugenzi wawe wumve ko ufite umutima mwiza ni yese niwe ubitubwira buriya mu mpanura akunda kuduha ati mujye mukundana n'ukora akazi ukunde mugenzi wawe so rero namwe mudukurikiye niba uramutse niba uwanga mugenzi wawe ntabwo uzatera imbere ntabwo watera imbere ahubwo niba wenda hari ikibazo mufitanye gerageza umwegere muganire mwiyunge mujyunanira byibura bari gufata mujyunge kwa tsore nasema mujyunge yes mujyunge urumva rero nibyo ndimo ndavuga hari igitangaza imana yagukoreye twebwe tutazi igitangaza abantu twese tuva kuri imana ishobora kubinkoreye igitangaza nonaha yes igitangaza muna kayereza kamomo nkavuga ni alhamdulillah urumva yewe uyu munsi abantu tunyura mu bikome uyu munsi ntabwo nari nzi uko njye na stage nakwicara kuri izi mikoro ntabwo nari nzi ko nakwicara imbere y'iyi ariko urinjira muri studio rwose abakameramani bati bosi icara kuri bakaguha muza mikoro yo ninge bosi wa hope kuko ntahari hope se cyangwa Moses cyangwa Gustave ninde bashyira kuri set ibikuta biri hano se ntabwo bishoboka ariko nabo badahari nanjye ntabwo naza hano kuko ibi ntabwo mbyikoreye none se winjiye ukabura hope hariya ushobora kwicanira imashini ukajya hano ukiha mikoro ukavuga ukikamera byose ikiganiro nakihorera hari icyo bita la complementarité gushyira icyuzuzo complement abantu ntibabyize rero ibyo ndi kuvuga njye ntabwo nari nzi ko nakwicara kuri izi mikoro uyu munsi uyu mwuga si mumazemo igihe kinini ngiye kuwutangira mu mwaka wa gatandatu nkiri ndi muri uyu mwuga ariko hari byinshi abantu benshi babibuka urebye inzira abantu baba baraciyemo mu by'ukuri byo ndimo ndakubwira uwo mugabo waduhaye icyigisho nagiye niciragura edita arangije arambwira ngo yambwiye ijambo ndavuga nti pe uyu mu edita wacu ni umuhanga edita yambwiye ijambo arangije arambwira ngo kora icyo ugomba gukora nk'umunyamakuru kora icyo ugomba gukora as a journalist ugomba gukora nk'umunyamakuru kama naricaye nkurikira ibirimo biravugwa nababajwe nuko ibyavugiwe aho ntigeze mbifata ngo byibura njye nanabisubiramo mbyumve kuko sinari nizeye ko biri bube ntabwo niteze ko biri bube ariko waduhaye icyigisho njyewe nta dini ngira mbogamiraho ndi umukatolika ariko amadini yose ndayemera abayasengamo mwese njyewe turuzuzanya kubera ko navutse idini iriho nzanagenda risigaye buriya nanjye ni umukatolika nta kibazo si byo ariko reka nkubwire ikintu kimwe nabonye cy'ingenzi kinakomeye uwo mugabo watanze icyigisho yaravuze ngo reka mbabwire ijambo ati uyu munsi umuntu wese ufite aho yicaye ube umunyamakuru ube guverineri ube meya ube minisitiri ube nde umwanya urimo menya ko ayo mahirwe ufite ari limite ararangira ati yakunomye yaravuze ngo munyemere nkoresha ikinyarwanda cyanjye nihimbi aravuga ngo iyakunomye
ejo yakunomora ikagukura muri wa mwanya wa rurimi gatereka mu wundi so icyo bivuze rero yarango wenda iki kiganiro tuba tugira ngo abadukurikiye tubinjize muri mudu tuze tubabwira amakuru ariko nibura tubashyura ariko reka nkasoza ugira ama segonda 30 amasegonda 30 niyo muhaye uwo mugabo aravuga ngo yatubari inkuru ya Paulo n'umwami Agrippa ndetse na Festus atubwira ibya Paulo na Agrippa na Festus uko byagenze aratubwira ngo Paulo yarari mahungahura n'abagabo benshi ahura n'abagabo 400 yahuye nabo barimo abajura abicanye abasambanye abanyamakuru n'abandi ati nyamara abo bagabo nta muntu n'umwe abahaga icyizere cy'uko bavamo abagabo bakomeye ati Paulo abo bagabo yarafasha arabahindura bavamo abakomeye aravuga ngo no mu ntumbi wakuramo umuntu akaba muzima nibaza uburyo ibyo bintu byakunda ariko icyo arashatse gusobanura n'iki kama njyewe ntakubeshye je suis siri ndi hano nk'umuntu kandi ibyo bintu ndahamya ko biba so ngira ngo umunsi yo duhuye n'abana baba marine ngira ngo ibyo ngibyo kumva ko abo bana uko byagenda kose ari ibiraro wamusiga mu nzu ukavuga uti ndasanga televiziyo yitwaye ariko uyu munsi baravuga bati niba koko mushaka yuko tuba abana bazima ni mudufate natwe mudushyire mu mashuri mu by'ukuri amahirwe imana yaguhaye umwanya imana yaguhaye ukaba urimo mubyaza umusaruro ufasha mukwiye gufasha mu gihe ufite ibyo kubafasha nutabikora buri wese azabazwa itarantwe yahawe yari kujije iki so ngayo nguko ngira ngo buri muntu wese azasarura imbuto yabibye niko bivuga niko bigenda kandi ngira ngo abwirwa benshi akumva bene yo ngira ngo ubwo turabahuguye rero twembe dutangira amakuru yacu y'imikino duhera mu ikipe ya Rayon Sport ni ikipe ya Rayon Sport ikigaragara nuko hashyizweho amatariki naho imikino ibiri ya Rayon Sport izabera ku munsi w'ejo twari twababwiye ko imikino n'ubundi izabera i Kigali kuri Kigali Palace Stadium kuko urabizi ko iriya stade yemewe na CAF hanyuma ariko amatariki kugira ngo umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport yabivugiye yavuze ko tariki 30 ariyo tariki bateganyaho ko ikipe ya Al Hilal Benghazi izabakira izabakira ni tariki ya 27 30 oya 23 ikipe ya Al Hilal izakira Rayon Sport 30 ubwo nari Rayon Sport izakira Al Hilal nuko amatariki ateye okay ngira ngo awenda hari ikiganiro umuyobozi wa Rayon Sport wa Yezu Jean Fidèle yahayitangaza amakuru rega kugira ngo rega n'abakunzi ba Rayon baba bakeneye no kumenya amakuru banamenye ko ibyo tuvuga tubifitiye fact cyane ifite proof kubera ko ejo twabigarutseho tuvuga yuko abayobozi b'impande zombi bicaye bagasaba ko imikino yombi yabera i Kigali dutegereza statement y'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF umunsi w'ejo warenze wira itaraboneka ariko impamvu y'uko iyi mikino yashyizwe tariki 23 30 yes itariki ya 5 y'ukwezi gutaha kwa 10 nibwo impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF igomba kuba yakire cyangwa se yamenya amaekipe agomba gukina imikino y'amatsinda muri Confederation ndetse na Champions League amakuru mfite nayuko aya maekipe yombi yabwiwe ko ibyo gukina imikino nyuma y'icyumweru tugiye kwinjiramo bitakunda bitazashoboka kubera ko iyo tariki ya 5 niyo tariki ntarengwa niyo tariki ya nyuma yo kuba hamaze kumenyekana amaekipe agomba gukina imikino y'amatsinda bivuze iki rero match ya Rayon Sport badufasha badushyira n'amashusho ya Rayon Sport cyangwa se badushakira n'amashusho ya Al Hilal Benghazi match ya Rayon Sport na Al Hilal Benghazi iteganijwe tariki ya 23 ubwo Al Hilal Benghazi nizaba yakiriye itariki 30 Rayon Sport niyo igomba kuba yakiriye ekipe ya Al Hilal Benghazi ariko imikino yose ikabera kuri Kigali Palace Stadium nubwo Rayon Sport itaragaruka mu Rwanda ariko ntibyabujije no gukora imyitozo muri Libya ya ntago byababujije gukora imyitozo ni imyitozo bakoze kugira ngo bakomeze bamenyere birumvikana buryo rego ubuzima bw'umukinnyi ni ugukina umupira nta kindi no gukora imyitozo kuko nibyo bibatunze ubwo ni ugutegereza ubundi tukazareba ngira ngo hari abavandimwe baze bavuga ati ariko ati Rayon Sport ntizinanirwe rwose nubwo wenda abari abavandimwe bo muri Libya bahuye n'insanganya yo gutakaza ubuzima kubera hari abatakaje ubuzima barenga 5,000 kubera iriya nkubi y'imiyaga uriya muyaga wiswe Daniel ariko se ari amazina bayita gute ari wenda Rayon Sport yabyungukiramo ntabwo tubyishimiye ko habuze
bari abaturage bo muri Libya ariko Rayon Sport nayo igomba izabyungukira muko byagenda kose Rayon Sport hari nabaze bavuga ngo se ngo amafaranga yakoresheje mu biki Rayon Sport izayasubizwa ibyo byose ngira ngo president yagize icyo bivugaho no kuvuga ngo ubundi baravuga ngo nginkokiri wabo ngishonda umukara siko mu kinyarwanda bivuga kama cyane rwose wose umugani twavuze twase dusanga ariko uyu munsi akabavandimwe ba Tanzania barategura kwera reba reba bis Yes, urabona abakinyi abafana ikipe. Tuvuye kuri Rayon Sport turayigarukaho. Dore yanga mwiraza nabafana. Iyi match nintayireba. Iyi match utayirebye nubwo kwinjira bihenze twebwe ngira ngo dufite uburyo twinjira. Kaza turishyo. Ariko ngira ngo mukaye turabere ku buryo bigeze hagati. Ibi do Moses iraje mu gihe. Ariko ngo yemereke ngo yiteguye gutsinda yanga. Twende Kigali na GSM. GSMA. Ajejeje. Anga ni Mwanza. Sai, magira ngo nibyo twavugaga wende reka twumve interview ya perezida wa Rayon Sport wa Yesu Jean Fidel cyo yatangarije abanyarwanda n'abakunzi ba Rayon Sport kuri uyu mukino. Nimpinduka nyine wari kuba ku munsi w'ejo kwa gatanu ariko murabizi ko muri Libya bahuye n'isanganya z'umuyaga uhitana barenga 5,000. Urumva ko ntabwo uyu mukino wagombaga kuba. Urumva bari mu cyunamo. So rero igihe uzabera reka tubareke mwirizire perezida wa Rayon Sport wa Yesu Jean Fidel yarimo komiseri wa match yari kuzaba baturutse muri Maroc harimo umusifuzi wa kane aturutse mu gihugu cya Guinea Conakry harimo ubuyobozi bwa ekipe yari kuzatwakira hanyuma n'ubuyobozi bwa Rayon Sport twagombaga kureba rero nk'uko mu byibuka nagiye mbibatangariza twari twahaye CAF amatariki twifuzaga ko imikino yazaberaho itariki ya 30 akaba match yasubitswe ariyo izakirwa na Al Hilal ya hano n'itariki ya 7 ariyo match bita retour twari kuzakira I Kigali ibyo bigeze muri CAF rero barongeye baratwandikira badusaba ko twagerageza kuko tukigize imbere imikino kuko mbere ku itariki 5 aribwo bazatangaza ama ekipe yatsinze azakina ama groupe 5 z'ukwa 10 bivuga ko iyo match itariki 7 bitashoboka yagombye kuba mbere ubwo rero badusaba ko twakongera twicara tukaganira tukatanga izindi proposition mu nama rero tumaze kuvamo icya mbere impande zose bari mu nama twakomeje kwihanganisha abavandimwe bacu ekipe Al Hilal by'umwihariko muri rusange abanyadibiya bose kubera ibibazo barimo nyuma yaho rero twe twabahaye proposition yindi ishoboka kuko iyo yari igoranye kuri twebwe kuko twababwiye ko twifuza ko umukino noneho imikino yahinduka ku buryo bukurikira akaba kuri 2023 akaba iyo match ya mbere ariyo yagombaga kuzaba kuri 30 ariyo Al Hilal yazakira azaba ari kuwa gatandatu noneho match retour yari kuzaba itariki 7 ikaba itariki 30 ariyo Rayon Sport izakira ibyo rero nizo proposition tubahaye numva nta cyemezo gifatwa kuko uko twari turi mu nama ni proposition dutanga CAF niyo ifata icyemezo cya nyuma ubu rero bagiye kureba barebe ibishoboka barebe urugendo rwabo barebe indege uko zashoboka barebe niba koko biboroheye hanyuma baraza kutubwira noneho ibyo tubigeze kuri CAF noneho CAF iba yakwemeza ayo matariki bibagendeye ukundi ngo nabwo hari icyo batubwira gusa byose turacyari hano tugomba kuva hano ari uko icyemezo cya CAF cyasohotse ya ngira ngo murabyiboneye murabyumvise kandi umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport Uwayezu Jean Fidel avuga ati nuko byifashe dutegereje igisubizo cya CAF
ariko nuko ngo bagomba no kuva hariya muri Libya ariko igisubizo cyakafu kibonetse kuko nuko ngo buriya ubuzima na gahunda ya Rayon Sports kuri ubu biri mu maboko ya CAF na gahunda bya Rayon Sports kuri ubu biri mu maboko y'impuzo amashyiramwe y'umupira w'amaguru muri Africa CAF yes. Na mpamvu ubuyobozi bwa Rayon Sports butaramenya kuko niba buri bumanuke kuri uyu wa gatanu cyangwa se ku wa gatandatu ariko ni hagati iyo mezi kubera ko umukino wo uko byagenda kose uri mu cyumweru gita ku wa gatandatu ku cyumweru tarikizinga ku cyumweru tariki 17 17 oya ni kuri 26 se ubwo ni ku wa gatandatu w'icyumweru gita eh atari iki cyumweru bakongera bagakina indi match atari iki cyumweru turimo eh atari iki cyumweru turimo urumva ariko ku ikipe nka Rayon Sports haracyarakazi gakomeye haracyarakazi gakomeye nibyo nanigeze kuvuga navuga ni ikipe iri mu rugo bavuga yuko ishonda umukara ese Rayon Sports izareka gushonda umukara cyangwa n'ubundi umukara aza kuyihana yihagara nk'ikipe iri mu rugo kuko izaba iri imbere abafana bana nubwo ari mereka ari ari irari bengazi ari izaba yakiriye umukino ariko Rayon Sports izaba ikina imbere y'imbaga yabo y'abafana bayo bayishyigikiye batari bakeye icyo rero nicyo iyo niyo turufu ya mbere Rayon Sports igomba kurisha ku ikipe ya ari irari bengazi hari abavandimwe badukurikiye ngo barahita kwa Kabera Kacyiru Kabera fande se tubasuhuze fande Kabera oye ni kwa Kabera Kacyiru eh yarambwiye ati turabakurikiye sinzi erega ara badukurikiye ni ba boss bacu ni ba boss bacu rwose ubwo rero reka tubasuhuze twizere yuko ibintu bimeze neza cyane ariko jyewe reka nisuhurize umunyarwenya muri iminsi urimo kunshimisha umuntu witwa Buridiro yego noneho asohoye misa yitwa ngo ni misa ya kanyeshuri ese ni wahundi ugira bya bindi bagira gutya uzi ukuntu babyita biriya icyotezo biriya babyita ububane na mana mwanze se zibura kuba mime kiriya ni icyotezo ariko se biriya bicumba se buriya ntiyigana ntiyigana ibyitorero buriya byo si icyaha Buridiro oya nta cyakirimo nta kirimo rwose kiriza se ntiyakwekerezera no iyi ngiyi asohoyeyo ndaza kuba nyikurikira neza cyane nsohotse hano mvuya ntabwo byoroshye kabisa ariko ari mu bantu basusurutsa cyane imbamutima zanjye rwose ariko n'abandi mwese n'abandi bakomediye namwe twizere ko mumeze neza cyane rwose pe ntekereza ko ngukimoze na Kamanzi se Moise aravuze ngo nanjye ndi umukomediye Kamanzi yigeze akina komediye uzi ko utumye nywa ku mazi ngo Kamanzi yigeze gukina ngo yitwa Masomboko atumye nywa ku mazi reka nsuhuze cyane umuntu witwa Kabarera Innocent Kabarera Innocent uyu mugabo yambere prefe naramushimiye ari mu bantu banshyigikiye kugira ngo itangazamakuru mu kigo nizeho ni prefe cyakoreje rwose kigende kuri heshuri se ari muri koreje rutonde mu bwiza nizere ko rwose Kabarera aradukurikiye se oya da yego aradukurikiye musuhuze cyane uzamusuhurize nge ntabwo muzi ntabwo muzi nanjye ndamusuhuje Kabarera ahantu muri hariya bavuga mu twicara bamutwa Nyaruteja ne bavuga ngo Nyaruteja mu majyepfo mu majyepfo za Gisagara za Gisagara abari za Save ariko de abantu bari mu Gatare Inyamata tubasuhuze hari nabari kurarete ihaninya intarama mu Bugesera ejo bundi nari ifisha ngo yavuye mu Bugesera wayiriye heze narye kuyigura hase kuki wanyibese ko ako se kuba hari muri weekend wari wagiye huye nari nagiye ku mavubi wari wagiye ku mavubi wari na Moses kandi kumwe na Moise ahantu mu Gisaza ndavugane rero mu Gisaza urahaza oya mu Gisaza ntabwo ntaza habaye heza erega huye urenze ibice bikenze hari ya mwaraye eh huye ntabwo ntaza kandi nakubwiye uri huye yose nyizi mu mutwe yose ntabwo huye navuga ngo ndahazi hose huye ndayizi cyane ariko ndayizi cyane ubwo rero nibyo navugaga abakomediye bose Moze nibyo navugaga Kamanzi ngo yigeze gukina mu itwa ngo Masomboko sinzi uko byaje ariko rero iminota anasaye iminota irimo iragenda ngira ngo umuyobozi wa Rayon Sports namaze kubitangaza hari ikindi twakongeraho retard Kapiteni Jean Fidèle Wayezu so reka tuve muri Rayon Sports twerekeze ku mukino
muri nyamukandagira nyamukandagira ikipe ya pyramide bimeze bite urutonde tayari mwazi urwo rutonde ruri tayari originali OG ture uziko yewe na pyramide yewe na pyramide ubaga bakinyi pyramide ya manu urumva pyramide yazanye umunyezamu wa ekipe national Erishelawi ariko se umunyezamu ni butsinde bitego kanone ndabigaruka ariko izina ry'umuntu rirakanya nyamukandagira bavutura nibavutura ni rero no kuvuga ngo iyi chipi manukanye Fisto Kalala Mayele yakwe muri Young Africans Fisto Kalala Mayele mama yake na mama Ashinga abazanga barukanye umukino utegarijwe ku cyumwe barukanye Erishelawi haracuwambaye umuzamu Imanukanye Ekrami numuzamu Imanukanye Nader numuzamu umuzamu bose uko ari batatu mutagira ngo turabashe namwe ubwanya abantu tubwira mwareze mujye gushaka bagero ndeho bazamu nabazamu babahanga mu gihugu cya Misiri bamanukanye badefense barimo Gabri bamanukanye Sami bamanukanye Garage bamanukana Mare bamanukana Fati bamanukana Chibi bamanukana Hafiz abakina hagati mu kibuga bamanukanye Rashin Taufik Ture Erkarti Gafari El Sayed bamanukanye Faith bamanukana Sombi ndetse n'uwitwa Adele cyo kimwe n'uwitwa Ojo abataka sasa bamanukanye Fisto Kalala Mayele uyu mugambo uzamubaza Baraka Penja mugenzi wacu kuri Azam Fisto Kalala Mayele bamanukana Rake bamanukana no bita Ergabas naho abakinnyi 23 gusa piramide imanukanye Kigali gusa ku rupapuro ntago turabona squad APR izabanzamo ariko urebye ku rupapuro iyi kipe irakomeye my friend irakomeye ku rupapuro ariko urumva kuko harimo amazina azwi ariko nanone APR nanone Kigali si impamya ko aba uyu mwara bazapfa kuhikura kuhikura iyi match irakomeye kama wenda match ero tour ubyo nabyemeza ariko match y'i Kigali umutoza wa APR Thierry Forge ngira ngo nawe si impamya ko uyu mukino ya Thierry Forge yatsinze Gadidi Karigorani ariko ikipe ziratandukanye mu nami ziratandukanye piramide irakomeye kurusha Gadidi nyine buriya uziko buriya APR shobora gutsinda ikipe ikomeye byoroshye hu yes unacheka we mwaze siye wazambira yahoza kubwira ngo mwaze siye amenye tubiremo yakubwiye ngo iki mwaze siye mwaze nyasubiremo yahoza avuga ngo iki bamushore ba bamushore bamu cyo biki ntabwo urwo rurimi nduzi mu nami apanga mu mwaze siye avuze nyamuze yavuze nyavuze ntabwo yazinjiri yazongera kwinjira Nyamirambo yavuze yajya areba match zitari za APR yaje yicara kuri televiziyo kandi bayo kandi ikibazo Moses afana APR yavuze nari nzi ko Moses afana APR buryo hola okay so ikigaragara ikipe ya piramide izanya abakinnyi bakomeye mu nami bakomeye kuko bafite umunyezamu dusubirire umunyezamu yitwa Erish ariko se oya so uyu munyezamu sufatira national ya Misiri none reba n'uyu Mayele Kalala Fisto Kalala Mayele eh Fisto Kalala Mayele yavuye muri Yanga Yanga harimo nabandi benshi rega harimo naba n'uyu mudefenseri wahuza uvuga ninde ni inde uyu mudefenseri urumva gira ngo Moyize nadusubirizeho urutonde turavira rimwe muri APR twerekeza uyu muzamu witwa Mohamed Erishelawi Mohamed Erishelawi urumva urebe aba midfielders urebe hanyuma namaze na afatika uyu mudefenseur Gabari yitwa Mohamed Abu Gabari ariko ariko nkurikije ibintu harundana niyo nzima yagani ewe ya ntago ari muri Libya Rayon Sport niyo haruna niyo nzima yasuye Rayon Sport aho bari abibiri banga ry'ukuntu ya kipe ikina tuzabigarukaho umukino wegereje
arababwira ati ni ikipe wenda ati ni 50-50 ni 50-50 ati Rayon Sports ni ikipe ikomeye ariko ubwo nibyo naringarutse gusa iyi squad ya Pyramids contre APR ku cyumweru sha oyo no mukino zabo ryoheje ijisho ba ku munsi rero ndakeka wenda tuzakora probable lineup ba PRFC tugereranye ni squad ya Pyramids Chibi ubita Mohamed Chibi umuzamu yitwa Ahmed El Shenawi Ahmed El Shenawi akinira ni muzamu wa mbere mu ikipe muri ekipe nationale Egypt national team football ariko uri kumva ariko ibyo ngibyo ntibyagukanga pere bakubuyeho amanota da haka ikipe kikomeye ubita Mustafa Fati akina ikipe Arita yego akina ikipe ya Pyramide ahubwo ikipe hari abakinnyi itamanukanye ni ukuvuga ngo dore ukuntu ibintu bimeze dore ukuntu ibintu bimeze umbwire mu bakinnyi 20 na bangahe bamanukanye hari abakinnyi utari bugumve kandi b'abakongo bakomeye Erega yavuze erega Muhammadu Saber Abdel Hamsen bamwita Muhammadu mezami yigiye umugabo kukiri tarimo kuriraza neza umukino ni danje ndakanyakwe uyu mugabo afite izina abakunzi ba peri ntacyo mbijeje afite izina ni kilometrike abakunzi ba peri ntacyo mbijeje no kuvuga ngo Ahmed El Shenawi Sava Ahmed My Hope arahari se uwo muzamu arahari maze subiza rugo rutonde umbwire ko hari harimba umunyezamu se sinabonye abazamu batatu se ni ukuvuga ngo abazamu bazanye uwo bita Youssef Naderi El Shazri we arimo ariko uriya wa mbere uwo bita Sherif Mohamed El Shenawi we ni umunyezamu w'ikipe y'igihugu yego afite imyaka 2 Refarao. Uwo muzamu batazanye bamwita Ahmed Mahoub ntawe bazanye ariko batatu babazanye mu ba defenseur bamanukanye uwo bita Abdi El Rahmani Asman Ali ari mu hari ese ntawe urimo urumva nasubwa urambwira ngo Ahmed Fati we arimo aragaragara Ahmed Tawfik haboneyeza kubona nawe ntawe bamanukanye ariko urambwira ngo iyi kipe urebye no kuvuga ngo abakinnyi barimo bakuze bari hejuru y'imyaka 30 ariko baba abakinnyi batarenze 7 Misiri ikipe ifite oya ariko ubundi Misiri tuzi ko abakinnyi b'amakipe atandukanye na baba bakuze ariko nahoze nsoma muri Pyramide iyi kipe ya Pyramide ntabwo overage y'abakinnyi ifite ntabwo ufite imyaka myinshi ntarengeje 30 ni 34 nine oya ndavuga overage yego ego muze overage hari igishobora gukora overage ugasanga ni 34 hari afite za 34 za 20 ningahe ariko umwarabu nubwo yafikeje imyaka 30 none se Mosa afite imyaka ingahe Mosa afite imyaka ingahe uzareba ukuntu yiruka nk'ingeragere urumva so ngibyo ngira ngo reka tuve kuri uyu mukino tuzareka byinshi tuzabigarukaho ku munsi w'ejo abakunzi b'ikipe ya APR mwe mubizi neza ko mugiye guhura n'ikipe ikomeye ariko bishoboka ko mwatsinda yes nimukangwe nabo twa tuvuze ko APR izatsinda ariko igiye gukina n'ikipe ikomeye so match rero ngira ngo mukomeze mwitegure en conséquence kuko Pyramide ni ikipe ntabwo ari agafuka imvugo rimwe mubonye squad yazanye harimo umunyezamu ufatira ikipe ya Misiri Le Farao Ahmed El Shenawi harimo uriya uyu wavuye muri Yanga Fisto Karara Mayele uriya anytime yagutera igitego dushyira iyo foto ya Karara Mayele urumva anytime kwanze kwifite ifoto ya Fisto Karara Mayele anytime Fisto Karara Mayele yagutera igitego kuko ndibuka akiri muri Yanga Yanga yajya guhura na Simba wamubaza Simba ni umuhanga ndamuzi ni ukuvuga ngo Pyramide ariyo jambo ndikomeye tuvuga ko yabaye ya kabiri muri shampiyona ubundi Pyramide ni ya kabiri muri shampiyona ni ukuvuga ngo buri impamvu iri gukina imikino ya CAF Champions League ni ukubera ko Misiri yo yemerewe gusohora amakipe abiri muri Confederation na Champions League kubera rega bariya baradusize muri football baradusize bari ku rundi rwego ariko hariya Tanzania yo ntiyarugezeho
Tanzania se? Yarugezeho nayo. Tanzania? Uzi ko nibuka ko ari yigeze gusohoka amakipe abiri? Ko Tanzania yarugezeho. Ubwo Yanga ziruka na za Simba. Hasotse amakipe abiri. Nayo Tanzania yarugezeho. Ubu se Tanzania hasotse amakipe. Hasotse amakipe. Ko ya urumva ubundi iyi kipe igeze nibura harya umwaka ushize si Yanga ntiyageze kuri finali. Yanga yageze ku mukino wa nyuma irakubitwa. Ariko byibura ariko Anastar mukanya tugiye kugaruka ku mukino wa Yanga na Elmerek umvuga ubwo baheruka guhura Elmerek yikubise bibiri kimwe muri Sudan yepfo ariko ni bibiri kubusa ahubwo ngirango ari ye kipe ni muri Sudan yepfo cyane muri Sudan yo muri Sudan yo muri Sudan ntabwo ari Sudan yepfo niyo muri Sudan ariko nubwo bavuga ibingire byo kubetting nashyira kuri Yanga n'urucabana ariko se twashyira kuri Yanga koya nashyira kuri Yanga monami Girango Moise Fisto Karara Mayere yabonetse ntago yabonetse E Fisto Karara Mayere atugere yuko amureba abakunzi ba Pere murebe umuntu ugiye kubabaza Uyu fuko Murebe Uyu musore Fisto Karara Mayere Ukongo ugiye kubabaza Fisto Karara Mayere Turava kuri Fisto Karara Mayere Kongomani Eh tujye mu kintu uzahuza Elmerek na Yanga na Yanga hanyuma tuveho twerekereza muri basket turamamaza tuvuye muri basket uribuka ubwo kongeruka gutsinda South Africa igitego kimwe kubusa cyatsinzwe na Fisto Karara Mayere ku minota 18 wonya ni umukongwe urumva ngo Fisto Karara Mayere ahora ndi mu ikipe ya Yanga Africans hariya yari akiri muri Yanga yari akiri muri ariko n'ubundi nuriya nuko yambaye jezi za Yanga yambaye jezi za Yanga uyu Fisto ubwo rero ku cyumweru azaba yambaye jezi z'ikipe bita Pyramide Pyramide ni umusore ukiri muto kubera ko ubu afite imyaka 29 abakongomani se ntubizi ko aba ari ibisore uyu ariko 29 mu kibuga ni mike ni mike ibitego biba biri hafi gushyira mu maguru metero imwe na santimetero 80 uyu mugabo kuri Kigali Pro Stadium ku cyumweru yavuye muri Yanga amaze gutsinda ibitego 16 mu mikino 24 wumve rutayiza wumva ibitego 16 mu mikino 24 ni ukuvuga ngo byibura impuza ndengo ya buri mukino afite igitego kimwe kijya gukaba kabane oya ni umuni rutayizamo mu mikino 24 urumva ikipe yo mubara bijya kumugura muri Tanzania ntabwo iba yibeshye urumva ese mutabona ko Fisto Karara Mayere ari umukino ku rwego rwo hejuru reka noneho tujye mu mukino ku mukino ni ukuvuga ngo ni amakuru yo muri Afurika ariko ni umukino uzabera mu Rwanda umukino ugomba kubera mu Rwanda tugiye rero kugarukaho tukiri mu Rwanda umukino ugomba guhuza ikipe ya Elmerek n'ikipe ya Yanga Africans Yanga Africans amashusho ya Yanga Africans izo bisi abafana ariko Yanga ifite abafana ifite umufana uzi ko haje bisi nubwo bavuga ngo ni bisi 20 ntabwo ngiye ndabona zirenga ako se zira bisi ntizirenga 20 se zira bisi ntizirenga erega bashobora no kongera kuko harya match ntizaba ku wa gatandatu aba Tanzania kuva Tanzania ku wa gatandatu kuva Dar es Salaam ugera Kigali nahararishya gute Dar es Salaam Kigali ni kilometer 1500 ni modoka ni modoka nyine Kigali Dar es Salaam interimo ni kilometer 1500 hafi na 700 ubwo se si ubwo se ariko ntago hareshya na Kigali nayo reka ni hafi ubwo se turebye ni hafi Dar es Salaam ni hafi nuko wango Dar es Salaam ni hafi umufana nejo yaturuka Dar es Salaam akaza akareba match ku cyumweru nako ku wa gatandatu ariko yabananiwe bakagombye nibura kurara bageze mu rw'imisozi igihumbi bose bakaruhuka nuko uvuga ngo ni kilometer 1000 na 448 nyene bica 8 uvuye Dar es Salaam ugera Kigali Dar es Salaam tu Kigali n'urugendo rungana hafi n'amasaha 20 ku modoka ariko izi ngizi ariko ntabwo Yanga yo ntabwo yaje ku maguru Yanga se ya bose rimwe baza ku maguru kare nako ku butaka urumva amashusho ya yabonye Moses se kuva Dar es Salaam kugera Kigali ni hagati y'amadorari 40 n'amadorari 70 ku modoka kwishyura se yes harya hano Kigali hari modoka zijya Dar es Salaam zirahari ubwo na Dar es Salaam hari modoka zizi Kigali zizi Kigali ariko bari abo bizanira bisi zabo abafana no kuba ufite akamodoka kawe ariko kagakoresha
Marayo yatega. Twende Kigali. Suna so zile ni GCN. Zile ni mabasi za TZ. Mnaziona? Mm. Ha? Bageze Kigali tayari se. Uya baje kumanuka. Narengeze. Ariko imvura baje kumanuka bageze Kigali. Dar es Salaam naho imvura ni yose. Dar es Salaam naho ikirere cyaho ewan. Reba ariko kuno babateguye. Aho wagira ngo zino bisi ubwo ni zayanga. Kigali ya makipe yateye. Ni banazambika ni bipaka rite. Ano makipe muri Tanzania yari yabyempirima Moses sinawe nyize kubyempirima. Ano makipe ya Tanzania irigana yabayifitiye abafana. Bafite kandi bafite kuyipesa. Kuyipesa. Nkuko tuzi wenda wunde ano makipe uzi zino kipe za Tanzania zirakize mu nami. Bafite amafaranga. Umva rero hari inkuru hano uramfasha. Yanga na Simba. Uramfasha iyi nkuru tuyishyira mu Kinyarwanda. Nabwo igiswahili nzi ari kinshi. Ariko uramfasha tushyire mu Kinyarwanda. Uriya nayishyiramo ariko gisomye naho. Wowe ugisomye ntabwo nayishyiramo. Raho soma twumve. Ni inkuru ya Mwana Sport. Inkuru Mwana Sport yanditse. Akose. Urayibuze se? Oya ndayifite. So gira ngo Moses. Mwana Sport banditse bati Moses ariko yadusubirizaho ya mashusho ya Yanga. Uretse gato inkuru mu gihe ugishakisha Mwana Sport tukaba tubivugaho kuko ngira ngo urabona ko iyi kipe ifite abafana. Buriya Yanga urumva Anastar Yanga muri Tanzania uko bafata ni nkuko ni nka Rayon Sport yo mu Rwanda. Ni ikipe zifite abafana benshi. Nubwo buriya hari n'umubano hagati y'amakipe yombi. Buriye zikipe zifitanye umubano. Niyo mpamvu nakubwiraga ntuzatangazwe no kubona umufana wa Rayon Sport ari gufana ikipe ya Yanga. Iri gukina na Elimelec. Akavuga uti ntago bishoboka. Uzabyibonera nti tuzaba turi kumwe kuri Kigali Pele Stadium. Tuzawureba. Uzaba wirebera abafana ba Rayon Sport n'aba Simba ngo burya ni umoja. Ni bamwe se cyane. Abafana ba Rayon Sport n'aba Simba cyane. Iyo nkuru ariko wayibuze twigendere niho wayibuze. Iyi nkuru baransaba kuyishyura. Ubwo ngubwo yireke nyine ariko reka nyihorere. Yireke nta mpamvu. Reka nyihorere ariko abantu icyo bamenya. Ati wari wanyujijemo ijisho. Yanga Africans. Yanga Africans. Iyi ekipa abantu bayitondere. Ni ukuvuga ngo dore ukuntu ibintu bihagaze. Iyi Yanga wari uzi ko yashyizwe kuri ranking y'ama ekipe icumi akomeye hano muri Afurika. Ni mpuzamashyamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF. Ariko umenye ko erega umenye ko Yanga umwaka ushize yageze kuri finali. Ukuvuga ngo ikipe ya mbere ni yageze kuri finali. Si ya CAF Confederation Cup. Harya yakuwemo ni iyi ni iriya yo muri Afurika y'Epfo. Ntuza Afurika y'Epfo ubundi amakipe abiri. Hari Mamelodi Sundowns. Ntuza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs. Tuvuga ngo ama ekipe icumi akomeye Yanga iri ku mwanya wa gatatu ifite amanota 143. Iya mbere ni iyihe? Iya mbere ni Al Ahly yo mu Misiri. Al Ahly buriya ni ikipe uzi ko Al Ahly iherutse kugura umukinnyi muri ekipe ra. Ibura Pyramide rezo. Oya mu Budage muri Borussia Dortmund umukinnyi bita Modeste. Modeste? Modeste afite ni Modeste. Waze ko numva wagira ngo ni nka ntuza nka ko wajya we ni nka Sibo. Al Ahly. Uko numva wajya ngo ni nka Sibo y'into. Muri iriya kipe. Ya mbere ya Ahly. Ya kabiri ni Wydad Athletic Club de Casablanca muri Maroc. Yanga ni ya gatatu. Pyramide ni ya kane. Izo zirahagije. Pyramide iri ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane. Ahly igiye guhura n'ikipe ya kane. Igiye guhura n'ikipe ya kane. Muri Afurika. Mu ma ekipe icumi akomeye ku mugabane wa Afurika. So, ngayo nguko. Hanyuma reka tuve kuri uyu mukino wa Elimelec na Yanga tuzawugaruka nawo ku munsi w'ejo ariko ikigaragara nuko Yanga yazanye abafana urayibona wanayinshi timu ya wanayinshi Rwanda uya ubundi yabayise wanayinshi Yanga ni timu ya wanayinshi nkuko Rayon Sport ni Yanga buriya Rayon Sport ni ikipe zifite abafana benshi. Ni ikipe ishingiye ku baturage. Uzarebe ugera mu cyaro wabaza umwana ufana iyihe kipe? Rayon Sport. Wowe ufana iyihe? Rayon Sport. Nubwo APR nayo ifite abafana ariko Rayon Sport urabizi ko niyo kipe ifite abafana benshi mu Rwanda. Buriya even na Yanga. Yanga ni timu ya wanayinshi hariya muri Tanzania. Ni ikipe irusha abafana Simba.
ariko Simba ikagishobora Simba ifite cash kuki ishobora Simba ifite amafaranga kandi umurindo w'abafana ariko se Simba yeruka gutsinda yangara eh No se ni bishobora yageze kuri ni iyi Kumunsi wese tuzategura n'imikino imaze kuzuzwa tuzabigarukaho ariko ngahe nkuko Anastasi umundi retwe tuve kuri uyu mukino uko maguzi kipe ya Emelec na Yanga ni umukino uteganyijwe kuwa gatandatu isaha bari bashyira ahagaragara Oya saa ntabwo ndayibona ntabwo ndayibona ahubwo umukino wa Apr na Pyramide niwo nabonye amasaha saa cyenda ntabwo bawushyira oya ntabwo bawushyira ninjoro umwarabu wa mukino umwarabu wa mukino ninjoro kamwe kabarekere saa cyenda kwitanze kabarekere saa cyenda ku gicamunsi areka kabarekere saa cyenda ku gicamunsi n'abantu bazaba baruhutse erega nani kuko ako match iri ninjoro ku cyumweru abantu baba bari bubyuke bajya mu kazi umuntu agifite hangover giye bayitereke saa cyenda ku buryo n'umuntu bizagera saa 10 n'ebyiri agahinda gashize niba koko kazanaba ku bakunzi b'ama equipe yombi ari ku ipiramide mwabantu ntabwo ari gutega APR umutego ariko piramide my friend irakomeye rwose piramide irakomeye reka tuve muri iyi mikino nyafurika igomba kubera i Kigali ngira ngo twahoze tubigaruka ko tuti iyi weekend ni show ni show hazashya hari Nyamirambo Nyamijosi Nyamijosi kabisa reka mbe nka wa muzungu uri kubicara bigacika niba ari kwiga ikinyarwanda simbizi mwoze uri muzungu zamva kuko bamwita avuga ngo birashushe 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 so tuve muri iyi mikino no twereke oya ngo nisengi yumva iminota yagiye muvana twerekeze mu mavubi y'abagore ari kwiteguragana ikipe itozwa na Grace nyina w'umuntu ariko jewe iyi kipe icizere mbona cyane muri ikipe ya Grace Grace ariko ikipe ya Grace kubera ko nyina uribuka abagande badusezerera uriya match yarambabashe hariya nabo bakiriye mu Rwanda imikino yombi yabereye mu Rwanda kuko buriya Uganda naho nta stade yemewe hari ko si bini bikira akibi bintu byacu byo kandi Kampala nane ariko nizere ko buyemewe noneho na Mbore Stadium ziko ubu ngubu tugiye kubona mu minsi mu mwaka utaho uri imbere ama equipe y'ubugu cyangwa se n'amakreba azageza gukondesha Rwanda Stade oya nabonye ino stade amahoro nimara kuzura noneho uko izaba ishobora kuzaba oke mvuze ngo izaba iri mu zambere muri Afrika ntabwo naba beshye ntabwo wabuyeshe kamera none se muri Afrika dufite ama stade angahe wenda amaze nk'iyamaho muri Afrika yepfo na Tanzania barayifite muri Afrika yepfo na no mu Misiri no muri Maroc barayifite sibyo na Tanzania barayifite ariko byibura muri aka karere usibye u Rwanda na Tanzania hari izindi ekipe uwanja wa iya Tanzania si uwanja wa taifa oya wa Benjamin Mkapa eh ni ariko wa taifa nyine yes reka ikindi gihugu cyo gifite stade uzi ko no mu Burundi barimo baravugura barubaka stade itameze ni stade erega nubwo bayubaka hari ibindi bikorwa remezo kwa fisha nose uzarebere nk'iriya stade mpuzamahanga yahuye kugira ngo yemererwe kwakira imikino mpuzamahanga uzi ko basanze hariya ngo nta hoteli yujuje ibisabwa none se hari izihari baraye amajoro bari zihari se naziyare uzamutse gutya kuri kaminuza Oya buriya hoteli hari iri Huye niyo bahise bavugurura bisabwa byose ariko se yijyanye n'igihe iri hariya kwitaba kandi stade ya Huye nayo tuvuga ntabwo stade ikwiye kwitwa mpuzamahanga oya ngiye byonyine nabonye uzi ko stade ya Huye stade ikwiye kwitwa mpuzamahanga kiri 2007 ubundi abo bantu koko murumva atari bake oya ariko urumva haracyari igihe kuko urumva nko kugira ngo iriya stade ya Huye bayagure bya bibindi donc buriya mezire zose yemerewe nibura nta kibazo nubwo tuyifata erega nuko ngo kafu kugira ngo yemere uzi ko bagendaga amanywa nijoro iriya stade iremewe none se Kigali Pres Stadium yirangana udafata iriya stade ngo ugereranye na stade amazi iri kubakwa gutya ahubwo nombre umubare w'abantu yaki nyine nawe wari ukwibundi nko muri stade ni stade ntoya ziremewe ntabwo bisaba umubare w'abantu ariko dukwiye kugira ama stade ryibura atatu manini kamwe ariko bigikora stade irahenda na stade stade yo mu Bugesera y'igahanga yavuzwe imyaka ingahe izubakwa ariko umenye ko iri izubakwa iri muri ahubwo stade izubakwa iri muri pura izubakwa i Musanze hari ahubwo stade izubakwa mu Rutsi nyine zose zizubakwa
zizitwa mpuzamahanga se oya ntabwo ari mpuzamahanga mese dukwiye kugira stade nk'iy'amahoro imwe mu Rwanda nk'igihugu oya igihe kizagera wa mugani wa wamuri ushaka abasera mpuzamahanga ya so reka Moses adushyiraho ishusho y'abari abashiki bacu ngira ngo kigaragara nuko aya mavubi y'abagore azahura n'u Burundi mu mikino ibiri igamije kwitegura iyo gushaka itike y'igikombe cya Afrika izahuramo ni ya Ghana no umukino wa mbere wagisha ututeganijwe tariki 15 nzeri ni ku munsi wejo ku munsi wejo amavubi y'abagore saa 9 kuri stade ya Bugesera azabacakirana n'ikipe y'intamba ku rugamba y'abarundi intamba y'abagore ariko intamba mu rugamba hanyuma umukino wo kwishyurwa kwa gatandatu tariki 16 nzeri kuri Kigali Pele Stadium yamavuye ngo nitwa amavugo yitwa she amavugo none se ikigaragara match ya Elmerek na Yanga izaba saa 9 kuri Kigali Pele Stadium kuko saa moya hazabe umukino uzahuza amavubi y'abagore n'u Burundi match amikare se match amikare se eh kuki se atari ubashyira saa 9 uyo kandi ari saa moya iri kuki atari ubashyira saa 9 nyine kuki yagenda kugira yo iri saa moya deje reka tujye tumenya ko turi mu bintu by'ubucuruzi none se kuba Elmerek igiye kwakira Nyamirambo center ku Rwanda ariko ntabwo ari twebwe ntabwo ari twe Elmerek Elmerek nizakira ariko ako se sinyungu ku Rwanda nijya gukoresha igikorwa remezo cy'u Rwanda kuba ikipe kuba ikipe y'igihugu ndabyumva ni igihugu yewe uri imbere mu gihugu cyane icyo gikorwa remezo ni icyo ariko ntabwo ari cya yonyine niyo mpamvu erega abantu babanza babyumve neza aya ma ekipe yo hanze azakira imikino ye mu Rwanda ni inyungu ku Rwanda twe dusigara na intere zinakomeye iyi match y'amavubi y'abagore n'iy'abarundi izinjiza abantu bangahe kuri stade ubundi aya mavubi y'abagore yakinnye dusanzwe tubona abafana bangahe ariko umenye amafaranga azinjira kuri stade azajya mu maboko y'u Rwanda hari pourcentage izajya muri ministere ya siporo kuko twe twakodesheje stade Elmerek yarakodesheje buriya noneho sasa idakodesha nabwo ari stade yayo ariko uziko bino bihugu kuba bidafite ibi bikorwa remezo nka stade u Rwanda ruri kumukiramo ni inyungu reka indi nyungu ku Rwanda ikomeye piramidi zaza gukina mu Rwanda nabwo ari stade yawe twabatije uribuka oya piramide nako Elmerek arahirimbengaza mbara sinzi impamvu ndi kuvugisha uribuka igihe byavugaga ngo match y'u Rwanda na Senegal utekereza ko iyo bitaza kuba ufasha ngo tukinire ihuye hafi twari kujya ni muri Tanzania twagombaga kwishyura Tanzania kubera ko Tanzania ijya kubaka stade nta n'ijana twabahaye so ngayo nkuko rero ngira ngo amavubi y'abagore mwayabonye ikigaragara ni uko amakuru atugeraho yemeza ko aya ikipe y'igihugu amavubi yatangiye umwihero ku cyumweru murabizi ariko yaherukaga gukina muri Nyakanga rwesezerwaga na Uganda ku giteranyo cy'ibitego bine kuri bitatu murabyibuka mu mikino ibiri y'ijonjora ryibanze ryo gushaka itike y'imikino Olympique izabera i Paris umwaka utaha wa 2024 rero iyi match izahuza amavubi y'abagore n'ikipe y'igihugu y'abarundi y'abagore ni match amicale ni imikino ibiri ya gicuti umwe uzaba ku munsi w'ejo kuri stade ya Bugesera saa 9 undi ube ku wa gatandatu kuri Kigali Pele Stadium saa moya mu gihe amavubi y'abagore yitegura gukina na Ghana urumva mu gushaka itike y'igikombe cya Afurika ikipe ya Grace urayiha amahirwe ra oya ikipe ya Grace ngende ya amahirwe nabitangiyeho mbivuga ngiye nkurikije ukuntu nyina w'umuntu Grace ari umwe mu batoza ngiye nanamureba performance y'ikipe nka ya Kigali kandi none se n'ubwa mbere twabona Grace yaba agiye gukora ibyo abanyarwanda benshi twifuzaga yuko akora oya nashyigikirwe so reka twamamaze ntahabwa ibishoboka byose minota ya tugendanye reka tubanze twamamaze ngira ngo kuri technique badufashe tugiye kwamamariza umufatanyabikorwa Clean Well Rwanda bakubwira ko kugeza ubu nta ji wanywa ngo wumve ko ushize inyota atari ji yasa nayo mu gakombe ngira ngo iriya ji iyo uyinyweye ngira ngo uba wumva ko ufite amafu amafu reka twamamaze mu buryo bucurangitse
twamamaze turaza tugaruka twerekeza muri basket ariko twerekeza no kumakuru avugwa hanze cyane cyane ku bakinnyi bagize ikibazo cy'imvune. Abasho mwambwiraga kurisho bakoresha iyo bapima ubushyuhe bw'umuntu urwaye. Of course, ni thermometer. Ngaho noneho nimumbwire. Bangkok baturi imbere w'amasaha angahe? Bavuga ko turi imbere y'amasaha atanu. Hani, nuko gukoresha abana homework no kuba igikoma. Ubu mu byo kunywa byose biri ku isoko, igisubizo ni ji ya sane yo mu gakombe. Ji ya sane yo mu gakombe, habi y'umwembere se n'iya pome, zose ni amafaranga 300 gusa. Top milk ni amata y'inka yuje ubuziranenge akaba bereye abakuru n'abatoya aboneka muri supermarket no muri butike zose mu gihugu. Nitwa Anita Pendo, umushyusha rugambo kazi. Benshi mumbaza imbaraga nkoresha aho nzikura. Ntabwo nkwisembuye. Oya, ariko nkoresha amajyani asante tangawizi. Ayo ni amajyani arimo tangawizi akabamo n'umucyayicyayi. Yani asante tangawizi ti araryoshye cyayi bundi bushya haba mu mata cyangwa se ni mukaru. Asante tangawizi ti yibitse mu buryohe. Amajyani asante tangawizi ti urasanga muri supermarket na boutique bikwegereye. Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Asante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni haburamo ikirungo Asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu butika atandukanye. Ikirungo Asante ni Ayo Clouds, dirty and stain. Introducing King Laundry Bar Soap. Tough on stains, gentle on your hands. Specially formulated to give your clothes a deep clean, keeping them fresh all day. Use King Laundry Bar Soap for super bright and clean clothes. Face the world with confidence. Use King Laundry Bar Soap today. King Laundry Bar Soap, the king of all soaps. Available in packs of 250, 500, 600, 800 grams and 1 kilogram in variants of blue and white. King Laundry Bar Soap is a product of Roba Industries Limited. Ya reka tugaruke nyuma yo kwamamariza aba badutumye ngira ngo ikigaragara nuko Kiriniweri Rwanda rwose ji yasana yo mu gakombe ndayikwemereye nidusohoka ji yasana mu gakombe ndayikwemereye tukivanga ikwemereye mu minota dusigaranye rero ducunguze uburyo umwete dukubitire muri basket muri basketball kugeza ubu ikipe ya
APR Women Basketball Club urumva yarayi sasiye Lege Women Basketball Club urumva APR gukibi bahagaze niba nje wumvuze ko iyi sezo iko ya donc cyangwa se uyu mwaka basubiriye Lege kuko buri gihe barayitsinda pe kandi iyi kipe nayishobora gutwara igikombe cya champion niba reba nayo Zuko ya batsinze 77 kuri 67 mu mukino wa kane wa nyuma wi ya kamaramaka muri championat y'icyiciro cya mbere y'abagore. Basigaye bashobora mu mashanyarazi. Uzumuriro kubura nijoro imvura iri kugwa. Ni cyura burindi. Kuvuga ni mugoro basaha rw'umuro wabuze. Eh? Ari rw'umuro wabuze. Ntwari uzugera mu rugo neza. Ne atari. So ngiye ngaye ngo rero APR Women Basketball Club bravo ubwo mukomerezaho kuko no mukino wabaga ku munsi wejo aho batsindaga leg yabagore nayo ku manota 77 kuri 67 APR Basketball Club yabagore rero ikaba yashaka gutsinda kugira ngo ikomeze kwiyongera amahirwe yo kwegukana igikombe mu gihe rebgeyo yabagore nayo yashaka kugira ngo amakipe yombi anganye insinze ebyiri ariko biza kurangira byanze bravo kuba ku ikipe ya APR y'abakobwa babirimo neza kandi ubwo bavuga abakobwa cyane abagore n'abagore mese n'ubundi kari women women ise ni ikipe y'abagore ba APR basket urumva ikaba yatsinze iyi ikipe ya societe y'ingufu ya sosiyete y'igihugu ishinzwe ingufu z'amashanyarazi ikipe y'ingabo z'igihugu y'abagore yatsinze ikipe ya sosiyete y'amashanyarazi ingabo y'igihugu ariko ikipe y'abagore kuko ni APR se n'uzwa ikipe ya RDF yes n'azo ni kukitakwitwa ikipe y'ingabo z'igihugu z'abagore oya none se abari abakinnyi babara abasirikare oya naze abakinnyi ba APR FC n'abasirikare na stazi nawe udashyira abantu murambigite hanyuma tuve kuri uyu mukino duhita twerekeza muri basket nanone tukiri muri basket nuko kugeza ubu ikipe y'igihugu y'u Rwanda muri basket yamanutseho imyanya 17 ku rutonde ngaruka kwezi rwa FIFA urumva urumva atari sawa se 17 ntabwo ari bibi ariko nanone si byiza cyane kuko rega uyu munsi umwana iyo yabaye uwa gatanu akaza muri batanu ba mbere cyangwa se mu icumi ba mbere byibura umubwira yuko umwanya wa cumi udahagije agomba kumanuka akegera uwa cyenda cyangwa se uwa gatanu birashoboka ariko impamvu uvuze ngo ntabwo ari bibi mutekereze iyo myanya 17 yose ukuntu ingana urumva abantu umuntu abaciye ukuntu angana 17 cyangwa amakipe 17 unyuzeho ntabwo ari ama ekipe apfa kubikora ibyo bintu ariko basket ubundi basket y'abagore nayo yitwaye neza muri uyu mwaka ngira ngo barabiza abantu ariko basket uzi ko kugeza ubu ufashe nk'amafederasiyo atandukanye hano mu Rwanda basketball volleyball amagare ubundi skrism tennis foto izinyuma wakubwira ati tondekanye ukurikije performance ferwafa wayisanga ku mwanya wa munani cyangwa wa cyenda ewaya none se ubu ferwasi si izindi ferwasi izi imbere ariko buriya na FRVB nayo izi imbere nayo ikaza imbere na ferwaba kuko bitwara neza muri basket rwose urambwira ngo federasiyo y'umupira w'amaguru iri he wamanutseho rero nisuko nawe wanani so reka tujye kuri hanze y'u Rwanda ubwo niho tugiye kuri Bukayo Saka umusore w'imyaka 22 Bukayo Saka w'ikipe ya Arsenal umukinnyi ukina mu ikipe y'igihugu y'Ubwongereza umwe mukino wabahuje na Scotland aho batsindaga 3-1 yagize injari cyangwa se ikibazo cy'imvune ariko idakanganye ariko umutoza yateje ikibazo Mike Arteta yateje nyine Michel Arteta yavuze ati
iyi mvune yagize none yatuma atazakina umukino wa Everton cyanashoboka ko atakina Moses ko atatuzamurira Bukayosa cyanashoboka ko atakina badukurikiye bamubone kwera ko urebye Arsenal muri iminsi arimo yitwara neza yari ikipe ihagaze neza pe gutakaza rero umukinyi nka Bukayosa kandi tuzi ko Saka ni imwe mu nkingi za mwamba navuga Arsenal ifite cyangwa se inacungiraho cyane inacungiraho mu buryo bukomeye cyane urumva ni we rutayizami cungiraho uko gutakaza nka Saka rero ariko se ariko naho zambo no Arteta ariko Saka uziko season ushobora gufata decision agafata umwanzuro nk'umutoza akabashyira Saka mu kibuga ariko nanone ntago nabimukonse kuko ushobora kumushyiramo marerezo mako atatwumva marerezo make Michel Arteta atari kutwumva ariko aramutse atwumva atwamugira inama yuko atamushyiramo atamubanzamo kuko ushobora kumushyiramo imvuniga ikarushaho gukomera aho ibyiza nuko areka akabanza agafata agatora mitende akamera neza akagura agatege ariko Moyize ishusho ya Saka ntabwo yayiduhaye sinzi Moyize turava mu kiganiro rwose turi mideni rya Bukayo Saka aho arabaririmo abanyarwanda bakurikiye Izuba TV muri kino kiganiro Sun Sport kuko urebye mu mikino ine iheruka inafungura shampiyona Arsenal imaze gukina Bukayo Saka ari mu bakinnyi bagize uruhare rukomeye mu nsinzi Arsenal yagize oya ariko buriya ntabwo ari we wenyine urumva ahubwo umuntu akibaza Arsenal bari dafite uyu Saka ukina ku mpande niki yariho ese buriya ubundi Saka aramutse avuni adakinnye ninde wamusimbura muri Arsenal icyo kiri kwibaza Arsenal ikomekeza ko hariya uriya poste ya Saka buriya tuvuge twavuga ko akina set hari ubundi iriya ni karindwi kuri karindwi oya hari nabandi da hari ukuntu njya mbona Gabriel Jesus adakunze kubanzamo uriya mwanya sa rukuntu bawushyira bawuhengekaho uyu mwana watsinze igitego ninde Kenti yakina ni 9 ni 10 kwe ni 9 ubundi 10 hagakinaho uyu oya Martinelli ni 11 Martinelli ni 11 reka dutegereze wenda ibyo byose Bukayo Saka ashobora gutora mitende ni mu mukino uzahuza ikipe ya Arsenal n'ikipe ya Everton muri weekend si journée ya kane rwose kugeza ubu Arsenal ifite nayo iri mu makipe wavuga ko ameze neza ahagaze neza nubwo Man City ariyo ya mbere numva rero ko ibyo bintu rwose ku ikipe nka Arsenal umusore yemeze kuba impamvu yo kwitwaza avuga ngo Bukayo Saka ubu abafana b'ikipe Arsenal ndabona ntago ibyo byose ntago bihambaye cyane ku buryo mwahangayika ndetse ariko umutoza nkurikije ibyo ikinyamakuru De Mira na Desan biri kwa byandikaga kuri uyu musore niho kuri uyu mutoza we bavuga bati arahangayitse cyane ntaryama ngo asinzire kuko uyu ni inkingi ya mwamba mu ikipe Arsenal ukomeye cyane Bukayo Saka ni nawe dusorejeho twebwe ntago tujye dutwara iminota twemerewe sibyo sinshobora kurenzaho n'umunota n'isegonda narimo ariko nta butumwa buhari ngo tubusome ubutumwa burahari ndabona Abdul Nyirimana ni Mireye tuyishimire harye cyane Abdul ni Mireye uri buvuge amakuru nabonaga bicaranye ku mashini ariko buri ni wo ukora amakuru Mireye ni buri buvuge amakuru uyu munsi ya uyu nguye ati mwiriwe neza ndabona ikipe ya APRFC itazavamo itazava imbere ya piramide ati nitwa Kariopi merereye Nyamagabe ubu nawe ari umufana wa APR birumvikana uyu nguye ati basore nimugera i Burayi mutubwire ese ikipe ya Manchester City yo izahura n'iyihe kipe i Burayi twahavuye tugarutse muri Afrika yego nyine turi gusoma ubutumwa nyine Manchester City izahura n'ikipe izajya kwa West Ham United. Hanyuma uyu nguyu ati mwakoze cyane kutugezaho amakuru meza mugire ijoro ryiza. Urakoze nawe ugire izo ijoro ryiza. Ntabwo ashyizeho amazina. Hari ubutumwa kuri link. Yego, yitwa Mbituyimana Samuel ati welcome. Hanyuma Hamad Juma ati Anastase noneho uranyishe pe. Waruzi impara ya mbere ni ya 10 gusa.
ati ngaho mutubwire ayavugwa muri Murera hanyuma uwitwa Bora Zaidi Duniani ati welcome muhere kuri Gitinyiro Kabarisa Inosa ati tubahaye ikaze kandi turabakunda mu gihe Kaizire Olivia ati hi Anastasi ati hano ragose Nigeria turabakurikiye urakoze cyane hanyuma undi muvandimwe nawe yampaye ubutumwa ati Anastasi mukomere ndetse na Rusiani Kamanzi ne Elisa niyo gitangaza irusizi rwose ati turabakurikiye hano tumeze neza ati turi kumwe n'abantu benshi batandukanye ati mu mpere yambo Florence wa Mahoro aka 44 hanyuma ati mu mpere yambo rwose na Manzi cyo kimwe na mukunzi ati turabakurikiye kandi nyagasani akomeza biteho so ngayo nguko amakuru yo muri Murera se nitwaye mugijije Murera se ntitwaye muhaye twaye muhaye ngira ngo Murera murabizi ko bari muri Libya bategereje igisubizo cya CAF kugira ngo babe bakwerekeza Kigali mu rwababyaye Kigali mu Rwanda mu rwababyaye nubwo harimo abatari abanyarwanda harimo abanyamahanga muri Rwanda mu giburayi ariko nta rwugi burayi gusa So ubwo turasoje twebwe turabakunda rwose ariko n'undi umpaye ubutumwa witwa Abiju Asumuta ati hi Nyagatare turabakurikiye cyane nabiju Abiju Nyagatare barija ari Nyagatare barija barija mwabonye akavura twizere kumeza neza cyane nsuhuriza umuntu witwa Junior Pantu wa Nyagatare muri mutya muri urishya muri mutya twizera ko mumeze neza bari za musheri abari za matimba bari za tabagwe aho ngaho na mimuri tutibagiwe rw'imiyaga ndetse na Karangazi suhuza cyane abantu bari mu mudugudu wa Karama so Junior Nsoro nizere kuko so reka dusoze dushimira Moyize wadufashije kuri technique yakoreye hope mu ngata ubwo narimwe bagiye hope njyewe ndi Risiye Kamanzi narindi kumwe na Anastasi tuyishimire mwamubonye nubwo yambaye rayibana ariko azikuremo agaragare neza atangiye ntazambaye reka nsoze rwose umugoroba mwiza wakoze cyane kamanzi uyu nubwo ari umunsi w'inyota ariko wihangane sigiye gushaka kakazi jiga ariko se jiya sana nzajya nkugurira buri gihe ariko se sinakubwiye